Minisiteri y'Uburezi yo yijeje sosiyete y'itumanaho MTN ubufatanye n'imikoranire mu kwegereza ubumenyi bw'ikoranabuhanga abakiri mu mashuri n'abayasoje mu rwego rwo kubafasha kugera ku isoko ry'umurimo bujuje ibisabwa. Abanyeshuri biga mu mashuri yisumbuye bagaragaza ko ikoranabuhanga ndetse n'amasomo bahabwa ari kimwe mu bibafasha kwiyungura ubumenyi bwisumbuyeho igihe barangije kwiga. Ibi kandi bishimangirwa n'abarimu babo bagaragaza ko amasomo ubwabo bahabwa hifashishijwe murandasi ndetse n'ayo batanga ari ingenzi cyane. Ikintu byadufasha cyane cyane nk'iyo tugiye gushaka akazi usanga tugorwa no kuba twabasha gukora cyangwa se kuzuza ibisabwa cyane cyane mu gihe tugiye gusaba akazi. Rero ikintu icyakiyongera aho ngaho ni uko bashyiramo isomo riduhugura mu gihe tugiye mu buzima bwo hanze. Iryo somo rikatwigisha uburyo tuzitwara mu gihe twaba tugiye gushaka utuzi tugiye dutandukanye. Gahunda ya English Proficiency ni nziza cyane kandi urabona twebwe isomo n'ubundi twebwe twigisha dukoresheje ururimi rw'icyongereza. Nubwo nkanjye nigisha mathematics ni imibare ariko dukoresha ururimi rw'icyongereza iyo turimo turigisha. No kuvuga rero twebwe kuba ira gahunda yarajeho bakadusaba kwiga icyongereza no kwimenyereza icyongereza kugikoresha cyane bidufasha muri gahunda zacu za buri munsi. Tuvuga icyongereza twagerageza no gukoresha kugira ngo abana bagerageze kwiyumvamo ibyo dukoresha hano ku ishuri. Iyo barabivuga mu gihe kuri uyu wa kane Minisiteri y'Uburezi yagiranye amasezerano n'ikigo cy'itumanaho MTN yo gutanga amasomo hifashishijwe murandasi agamije gutuma abakiri mu mashuri yisumbuye n'abayasoje ndetse n'abarimu biyungura ubumenyi bukenewe ku isoko ry'umurimo. Umuyobozi ushinzwe imikoranire n'izindi nzego mu kigo cy'itumanaho MTN Alanoma arasobanura byinshi kuri iyi gahunda ya Digital Skills Academy. Ko ni program zirimo n'amasomo menshi atandukanye arenze 500 kandi ari mu byiciro byose bishoboka guhera kuri tekinike, kuri AI, kuri buri kimwe cyose ushobora gutekereza. Buri wese rero icyo duhamanya ko akemuye nuko atareba ngo buri wese n'impano ze. Irareba abacikirije amashuri, irareba abaminuje, irareba buri wese. So ni program twizeye ko hejuru y'abafite ubundi bumenyi ubungubu bumenyi bwiyongera kandi kuri iri soko mpuzamahanga ry'umurimo abantu baba bakenera ese warize yego cyangwa ntiwize yego akandi kantu ufite nagake. So izi Skills Academy, MTN Skills Academy usangamo amasomo agezweho kuri ibi bihe tugezemo duhamya ko mu isoko ry'umurimo bashobora kugira amahirwe. Minisitiri w'Uburezi Joseph Nsengimana yagaragaje ko aya masezerano na gahunda igiye gutangizwa ari inyungu ku rubyiruko ko bizabafasha kubona imirimo no kwiyungura ubumenyi ku barimu. This partnership is important in many ways. One, it enables us to extend. Ubu bufatanye ni ingenzi cyane mu buryo butandukanye. Icya mbere bituma dushobora kwagura imyigire yacu dukoresheje ikoranabuhanga. Icya kabiri ni ugutanga ubumenyi bukenewe mu banyeshuri no ku barimu kugira ngo bahabwe amahugurwa. Niyo mpamvu twishimiye iyi mikoranire cyane kuko n'urubyiruko rwasoje amashuri bizatuma barushaho kugira amahirwe y'imikorere ndetse bikabafasha no guhitamo umwuga bakwiye gukora. Profession for themselves and even what to pursue. Kuri ubu 43% by'ibigo by'amashuri mu Rwanda bimaze kugezwaho uburyo bw'ikoranabuhanga bubafasha mu myigishirize ya buri munsi. Aya masomo 500 niyo akubiye muri iyi gahunda ya Digital Skills Academy harimo y'ubwenge buhangano ndetse n'ibindi. Ya MTN ni gahunda nziza cyane, ni gahunda yitwa Skills Academy. MTN Skills Academy ni gahunda nziza mu by'ukuri ku buryo abantu bazayikangukira bakajya bayikoresha bakayiga bakayibyaza umusaruro. Rero umuntu wese ashobora kuzayiga kandi akayiga neza mu buryo buri smart kuko aya masomo ni amasomo agera kuri 500 ari muri no system. Hanyuma kuba ari gahunda MTN igiye kujya ifashamo Minisiteri y'Uburezi bizazamura ireme ry'uburezi ndetse binazamure ubumenyi ku isoko ry'umurimo kuko ni amasomo meza cyane. Ngira ngo abantu benshi ndabakangurira kuzajya kuri no platform, urajya kuri Google wandikemo Skills
academy.mtn.com, hanyuma ukabona iyo page ukaza ugakora register. Iyo ukoze register rero uraza ugatamo igihugu cyawe cy'u Rwanda cyangwa igihugu cyacu cy'u Rwanda, wamara kugihitamo uraza ahangaha ukahita ukora kuko bahisemo igihugu cy'u Rwanda uzi ko place 450 ni kode y'igihugu cyacu. Then hano uraza ugashyiramo nimero yawe ya telefone, then ugakora continue, ugakora register, then ugatangira ukagira account kuri no platform, ubundi ugatangira amasomo yawe. Rero ndayikangurira abarimu cyane cyane, abanyeshuri cyane cyane, urubyiruko ruri hanze rwarangije kwiga cyane cyane, n'abandi bose bakuru bashobora kwiyungura buno bumenyi. Muri rusange abantu mwese mukangukire kwiga amasomo. Harimo amasomo meza agezweho kandi ya AI, artificial intelligence, harimo amasomo ya skills ya English proficiency, then ku buryo uzungukiramo byinshi, nta kibazo uzasigarana ku bijyanye n'ubumenyi ngiro kandi na tekinike muri rusange na communication skills n'andi masomo yose. Nanjye ndashimira iyi gahunda. Iyi ni gahunda nziza izafasha urubyiruko twese muri rusange, cyane cyane nkatwe twarangije amashuri tukayarangiza muri za kaminuza zitandukanye, ariko ugasanga dufite ikibazo mu rurimi rw'icyongereza. Iyi ni gahunda nziza izafasha yaba njyewe na buri munyarwanda uwo ari we wese, izamuteza imbere kandi bizatuma agira ubumenyi ku isoko ry'umurimo. Urabona umuntu yajyaga agira ikibazo, yajya ku isoko ry'umurimo ugasanga hari standard y'ubumenyi adafite, ariko iyi gahunda MTN yazanye cyangwa ugiye kujya yigisha, ni ukuvuga ngo izazamura ubumenyi yaba ku barimu, yaba ku banyeshuri twese muri rusange, yaba ku banyarwanda, abashomeri, abantu babandi bavuga ko batize. Ni ukuvuga ngo iyi ni gahunda nziza cyane nishimiye kandi ngomba kuzaparticipamo nanjye nk'umunyeshuri mwiza. Ni gahunda rero nanjye nakunze kuko izatugezaho ubumenyi bwinshi, Skills Academy binyuze muri MTN, nk'ikigo gikoresha ikoranabuhanga cyane. Nk'ubu ngubu njye mba numva excited kuziga amasomo agendanye na AI icanye maremare muri iyi minsi. Rero nanjye nkakunda uburyo ki ziri gufasha umuntu mu iterambere, ziri gufasha umuntu mu gukemura ibibazo mu buryo bwihuse. Rero nanjye ni gahunda nziza nishimiye kandi nshimira n'igihugu cyacu ko gikomeje kudushyigikira mu buryo bwose. Ndashimira Minisiteri y'Uburezi igenda ishaka abafatanyabikorwa batandukanye kugira ngo ikibazo cy'imyigire n'imyigishirize gikomeze kuzamuka kandi gikemuke mu buryo bumwe cyangwa ubundi, binyuze no mu bafatanyabikorwa baba bashatse. Murakoze cyane.